Ngamu nakuye. Jeyi yapfuye yishwe niki. Makuruci ni biki ngamu nakuye. Mubeshi nganya bugogo. Ndagenda mu mitwe itagifite ubwenge, sinumva mu mbyino nzira, paka imvura isubiza ibizuba rirase. Nta mana ibyiruka ibyo musa n'abatabyibuka. Ubuzima ni rwaserera uratunga mu kandi kanya ukazerera, ibyo ubona wibyizera. Turapfana inzozi, ubuzima nabonye hari uburozi, kuza ntubisa buraza. Nyuma y'akandi kanya gato ngufite urubanza, urugendo wisangaho utazi iyo ujya, urasonza ukamenyera imeza ya covid ni nka pirato, nawe upfa kutumenyera. Nabuze aho muhera impyisi igikoma n'intama zanyu, ubufumu utazi busera. Mbayeho nzerera, ubuzima nimo ni rwaserera. Jeyi yapfuye yishwe niki? Makuruci ni biki? Mubeshi nka Nyabugogo ngamu nakuye. Makuruci ngamu nakuye. Senga cyane bibe cyangwa byanga guhinduka, niga gusa ni ngombwa cyane kwizera ko buri wese yatambuka bikamubera. Niga Imana nitabera, ibyaho birangiriye ibyanjye niho bihera. Jay Polly yishwe na Makuruci, ndagaswi muzabibeshya abandi, uriya si Bravan nubwo mutaturabura. Jerry yazize amafaranga yishyuzaga, urupfu ruza rureba Kingston ntiyahaba. Jay yapfuye yishwe niki? Makuruci ni biki? Mubeshi nka Nyabugogo ngamu nakuye. Makuruci ngamu nakuye. Kuri sori maniga, ndi kurapa n'ikiniga, uwanyere kumbi sukora nyina wabikoze naguhorera. Makuruci ni biki? Wapfuye wihuse utumvise volume niyo n'uburyo nkatiri nkayu. Rest in peace bro, ikivusize tuzacyusa n'abakobwa beza udusigiye musa. Ye Jay yapfuye yishwe niki? Makuruci ni biki? Mubeshi nka Nyabugogo ngamu nakuye. Makuruci ngamu nakuye. Rest in peace bro. Yeah. Aheza ni mu ijuru nigga.